Nshuti zacu mukomeje kumva radio ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Mu Bufaransa ejo hashize umuturage yagize gutya akubita urushyi kwitama President Emmanuel Macron ubwo uyu mukuru w'igihugu yarimo aramutsa rubanda. Macron yari yagiye gusura umujyi wa Tain l'Hermitage mu majyepfo ashyira uburasirazuba bw'igihugu. Si ubwa mbere umuturage asagariye umutegetsi ukomeye mu ruhame. Impamvu yabitera bene iyi myitwarire ni iyihe? Mugenzi wacu Jeffrey Mutagoma yashakishije igisubizo ku muganga w'impuguke mu bumenyi bwa muntu Dr. Albert Gakwaya. Dr. Gakwaya akorera mu Butaliyani no mu Bubiligi. Kuri by'umwihariko sinanjye icyo mbivuga kuko nabankoze icyo bita diagnosticative, ntabwo nahita mvuga ngo umuntu afite ikibazo kimeze gutya ntarinzi uko yari ameze n'ibyari bimurimo n'ibyamusukumye. Gusa ariko bikunda kugaragara ko umuntu atinyuka inzego nka ziriya zingana nka kuriya, ibyagaragaye nk'uko wari ubyivugiye byahere kuri ba Jojo Kabushi babatera inkweto, hakurikiraho na Berlusconi bateye itafari mu mutwe agiye gusuhuza nabo abantu na Sarkozy n'uyu nyine perezida uriho Emmanuel Macron, ukabona umuntu umwe afashe icyemezo kibatanaziranye nta n'ahantu asanzwe anamuzi akaza agafata icyemezo cyo kwigira umuntu ugomba gukubita umuntu w'icyitegererezo cyangwa se w'ikirango cy'ubuyobozi cyangwa cy'ubutegetsi, azi neza ko arinzwe n'inzego nazo zifite ingufu cyane kandi zishinzwe kurinda wa muntu. Ni nko kwataka amategeko, ni nko kwataka inzego nanone zishobora nanone kuguhemukira. Ibyo bigaterwa n'iki? Harimo ikintu cyo gushimishwa no kubabaza undi muntu. Icyo ni icya mbere. Iyo hari abantu b'abasadike bashimishwa no kubabaza undi muntu ndetse akaba yanabishyira no kumugaragaza bitewe n'inzira y'ubwana bwe yagiye anyuramo, agasanga umuntu yirimyemo akantu ko guhinduka umuntu ugirira nabi abandi, bikaba ari uburyo bwo no gukora. Hari abantisosiyo, abantu bakora ibintu binyuranije n'ibyemewe n'amategeko, akikuramo neza bya bindi bibujijwe we ahubwo akajya abikorera icyo. Hakaba rero n'abandi nyine twakwita abasosiyopate, nabo birengagiza amategeko, isosiyete cyangwa se abantu abamo baba barayishyizeho ngo kubana ari bo bakora za tontire za vyo, akabikora aribwo buryo agamije gukora. Hakaba rero n'abandi babikora uburyo bw'imirebere n'uburyo bw'imibereho baba bwaragiye bubatera, byose bikunda kugaruka kuko abagabo bakunda guhemuka cyane, bakunda kubituruka ku babyeyi babo b'abagabo b'abarukoyike cyangwa se inzira y'ubwana, ahantu umubyeyi w'umumama bamutandukanije n'umwana, umwana akiremamo ikintu kibi, mu byo bituma urwego rwa attachment umuntu umwana yisangaho yisangaho umuha ibikwiriye abo bitaba kayagima. Noneho uyu muntu wamubyaye asa nkaho yamuhunze, hari uburyo rero habaho za attachment zituma umuntu ahinduka, ashobora kuzahinduka umuntu uzagiramo ubusiyo kuzahinduka umwanti sosiyal cyangwa se ahinduka. Hakaba rero n'abandi nyine nkuko nabivugaga bagira abapapa babo, ababyeyi bagiye babegzitaho ntuza bitewe na alcohol na gukora ibintu ndende, bakabaha icyo bita modus uburyo bwo gukora bumeze gutyo bwo kumerera n'abandi bantu, bikazagenda umuntu akabikurana bijye bigaragara, ahubwo akazajya akoresha n'amayeri menshi akabikora. Ubwo navugaga abantu uko bigenda bigenda, hari rero n'ubundi buryo bwo kwiyahura. Umuntu afata icyemezo cyo kwiyahura buri indirekti ugatinyuka ugakora ibintu utatumwe na rubanda. Hari uburi direct bwa bundi ubwo bita tentative de suicide cyangwa se suicide iyageragejwe igashoboka kwiyahura, byagerageje bigashoboka ukarya imiti myinshi itandukanye igize gute igahita ikurangiza, cyangwa ukanywa nka tide cyangwa se ukanitwika. Ibyo ngibyo ukiyahura cyangwa se ukajya nka hejuru ya etaje ukijugunya umutwe wawe ukora gutyo. Bikunda guturuka cyane nanone kuri ku nzoga nyinshi, kuri umuntu wakundaga ndetse no kwangwa, byerekeranije wanzwe kenshi gutakaza abantu umuntu wari ukugize, nanone ufite inzira wanyuzemo yakumereye nabi, ndetse harimo n'abakunda kubiterwa n'uko bafite agahinda cyangwa se umuhangayiko ukabije, wa wundi dukunda kwita depression cyangwa se ibyo bita amatrouble anxieux. Bikaba rero indwara uwo ntubimenye ko byagiye byinsitara muri wowe, bikajya bikora ku buryo ubwonko bwawe buhora bukomporota kugushwanyaguza, kugusenya. Akaba rero n'iyo abantu benshi badakunda kumenya
ituruka ku bintu nanone byinshi bigarukana no kuri za nzoga. Icyo mvugira inzoga, ubwo inzoga kenshi bimaze guhinduka umunywa w'inzoga uhoraho uzinywa kenshi, uyu ukunda kugira ibyo bita imbamutima z'inyakibita, arizo bita sentiment de culpabilité, zikunda kugabanyiriza icyo bita agaciro muri wowe mu kubura ingufu, noneho bikazatuma uhinduka umuntu ubwonko bwawe buhora burema bukurema uko wowe nawe muzagenda mukishwanyaga. Noneho ukataka rimwe na rimwe abantu benshi bagatinya kwataka bya bindi biri direct bya bindi bibabaza umubiri wo hanze, agakora nk'ikintu cyo kujya guhangana n'umuntu nka institution, akavuga ati ngiye guhangana n'iki kintu cy'umutamenwa ngiye kumenana nacyo. Dr Albert Gakwaya, ndagushimiye cyane kuri uyu mwanya uhaye Radio Ijwi rya Amerika. Urakoze cyane. Ari nako rero twihuse cyane dukomereza kuri aya makuru yemejwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero zatangaje ko kugeza ubu ngo Rusesabagina Polo ufungiye imageragere kakomeje guhabwa ibyo kurya, amazi, ubuvuzi n'izindi serivisi zigenerwa abafungwa bitandukanye. Rero n'amakuru yuko hari gahunda yo kumwicisha inzara yari yakwirakwijwe nabo mu muryango we. Rusesabagina Polo akurikiranywe n'urukiko rukuru rugereko rwihariye ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranye imbibi, ni ku byaha bifitanye isano n'ibitero byagabwe n'abarwanyi b'umutwe yashinze wa MLCDFRN byanaguyemo abanyarwanda mu bihe bitandukanye. Umuryango wa Rusesabagina wifashishije imbuga nkoranyambaga ndetse n'ibinyamakuru birimo The New York Times bamaze iminsi batangaza ko Rusesabagina ngo yamenyesheje umuryango we ko agiye guhagarikirwa ibiribwa, amazi, imiti ngo ndetse n'ibindi yahabwaga. Kimwe rero mu bitangazamakuru bikomeye KSA812 News cyandikira hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyatangaje ko cyavuganye n'ubuyobozi bwa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'iki gihugu maze butangaza ko Rusesabagina akomeje guhabwa ibyo kurya, amazi ndetse n'ubuvuzi. Ni mu butumwa iki kinyamakuru cyahawe bwavugaga ko amakuru yatanzwe na Ambasade ya Amerika mu Rwanda avuga ko habayeho ibiganiro n'ubuyobozi bw'u Rwanda bahagarariye Ububiligi mu Rwanda ndetse nabunganira bwana Paul Rusesabagina mu mategeko. Bukomeza bugira buti bose rero bavuze ko Rusesabagina akomeje guhabwa ibyo kurya, amazi ndetse n'ubuvuzi ndetse ko ameze neza. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga izakomeza gukurikiranira hafi ikibazo cya Rusesabagina ndetse no gukorera ubuvugizi ku buzima bwe ni mu nzego zo hejuru za guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda. Nibutse ko rero urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS ruherutse gutangaza ko Rusesabagina atigeze yimwaye ibiribwa cyangwa se imiti. Ni mu butumwa RCS yanyujije ku rubuga rwayo rwa Twitter ku wa gatanu Kamena 2021 yagize iti urwego rushinzwe amagereza mu Rwanda rufata imfungwa n'abagororwa bose kimwe kandi rwita ku bakenewe kwitabwaho byihariye. Ku kibazo cya Rusesabagina Polo ubwo yoherezwaga muri gereza Nyarugenge yahawe icyumba cyihariye n'amafunguro yihariye. Ni mu minsi ishize rero yashyizwe mu cyumba rusange kirimo n'izindi mfungwa nyuma yo kwinubira icyo yise gufungirwa mu kato, ibintu rero bitaba mu magereza yo mu Rwanda. Kuri ubu rero arahabwa ifunguro rimwe nk'izindi mfungwa kandi abonana na muganga igihe cyose abikeneye nk'uko byari bimeze kuva na kera. Ibi rero ndimo nkubwira ni ibintu byashimangiwe n'umuvugizi wa RCS uyu ni SSB Gakwaya Perry Uwera ni mu kiganiro yagiranye na RBA kuri uyu wa kabiri, aho yavuze ko muri rusange abari muri gereza zo mu Rwanda bafatwa kimwe kandi na Rusesabagina habwa uburenganzira bwose yemererwa n'itegeko. Ngayo nguko rero mukomeze mugire ibihe byiza.